Turashize noneho. None se porofese, buriya ko utangiye wayura, hari ikintu turi bugireho ra? Oya, kwayura ni ibintu bisanzwe mwana, nawe ushobora kuba wakwayura, buriya nuko ari ikibura. None se kugira ngo umupangu wacu utaza gupfa, wabanje ugashaka ikibura kugira ngo ibintu bize kugenda neza? Reka reka, ntabikaze. Buriya akazi kacu se gashobora kuba kasaba imbaraga zo mu nda? Ubu se ariko da, birashoboka cyane ahubwo. None se ko ndi kubona hano hantu ari ku ishyamba, tukaba twitaruye abantu, buriya kugira ngo umuntu agire icyo yashyira mu nda byagenda utera, byasaba urugendo runini. Reka nihangane. Ihangane, ubundi ntabigoranye, nitumara kuronka turagenda twitemo. Nta kibazo, nibyo bizima. Ahubwo reka dupange deal z'akazi ukuntu karaba kesitaye, tutaza kuvangana. Nibyo bizima kabisa, ahubwo mbwira ukuntu turi butangire. Urabona kariya kayira kari hirya, umuntu wese wajya uturuka muri uriya muhanda, urajya uhita ugenda umusanganire, maze uhite umwigisha, umubwire ati: "Boss, ko hari amahirwe yabonetse yo kujya gukora muri Canada, urabizi abantu benshi bafite ubushomeri." Azajya ahita abyemera. Ntuzajya uhita umuzana, umubwire ngo ndi boss wawe. Noneho ibintu azaba afite tumubwire ngo ntababiduhaye kugira ngo twizerane, umutambikane. Nitugera hariya hirya, igihe nzajya amanuka ngo reka cana njye kuzana ibyangombwa, nawe ukatumubwire ngo mugiye ku kibuga cy'indege. Noneho uzajya uhita umanuka, bya bintu njyewe nabitwaye, noneho duhurire ku kibuga cy'umupira, tube turamupakuye, ubundi twigendere. None se boss, ntaba ari umuntu ufite utwo kurya, nta mafaranga yifitiye, tuzajya tubigenza dute? Urabyumva nawe ngo azaba ari umukene, tuzajya tumureka yigendere. Tuzajya twiba abantu bafite amafaranga gusa, baba boss bafite ibintu by'ibikapu binini. Boss, njye kumva ibyo bintu yaba atari byo. Ndi kumva nyine n'ibyo biryo twajya tubijyana, umuntu akirira, ubundi tuba twaje hano ngaho ari uko dushonje. Nta mpamvu rero yo kwipanika, njye n'utwo duke jya udufata. Ariko se kubera icyo uri igicucu, ni gute nzajya gufata umuntu uvuye kwihahira nk'ikiro cya kawunga ngo ngiye kumutangira? Ikiro se cyatumara icyo wamushenze we? Tugomba kwiba imari ikomeye kugira ngo dukire vuba. Nta bwenge ko. Rwose porofesa, ndi kumva ngewe yaba ari ukwipanika turi kujyana ibintu byinshi. Ngewe n'utwo dukeya uzadufate, niba atari ibyo akazi kawe uragakora wenyine. Ariko mana, gukorana business n'igicucu kuko uzagira ubwenge ryari wakigwawe? Muri iki gihe turimo, ibyo bintu ngo utuntu dukeya, uzi ko twakumarira iki? Ni ibintu byinshi wamushenze we, kandi shyira ubwenge ku gihe tugiye mu kazi. You think say they wise? Boss, akazi kawe nkavuyemo pe. Ndi kumva ngewe ibyo bintu bishobora no kuba atari sawa kuba umuntu yagwanira byinshi nta na duke arabona. Akazi kawe uragakora wenyine. Turashize noneho. Gukorana business n'abakaritasi nk'iki kigoryi, uramumbeye, ariko nareba nzakwereka. I don't want peace. I want problems always. Ngewe nitinyura ubwoba.